ndibutsa buri munyarwanda ko asabwa gukunda igihugu kandi agahora ashyigikira ubusugire n'umutekano wacyo ndetse n'iterambere rirambye kuko ari bwo butwari nyabwo ni naryo shingiro ry'amajyambere twese twifuza I'm not the only one.
Yeah.
umunsi wa none nge nditeguye nshingiye ku byo batweretse tujya ku rwibutso nkareba ibyo urubyiruko rungana natwe byakoze nkareba n'ibyo urubyiruko rungana natwe rwakoze rubohora igihugu runarwanya genocide nge nditeguye kuba natanga imbaraga zanjye nkakorera igihugu n'ubu ndahangaha hari byinshi nigwo mwe nagombye kuba nagiyemo ariko kubwo gukunda igihugu najanga mwibikorwa byo batwigisha byo nyine badusobanurira binyambika imbaraga n'ubushobozi bwo kuba nakorera igihugu munege zanjye mfite ndetse nkafatanganya n'abandi bafite ubushake nk'ubwo mfite murakoze bo agaciro binsigira urugero nk'imena imanzi ibyo byakoze byanyubatse kutitandukanya n'abandi mu gihe abandi bari gukora ikintu kiza gikwiriye cyagirira benshi akamaro nanjye icyo kintu mba ngomba kugikora kuyango ndebe ko basi hari aho uruhare rwanjye rwagera kugirango tuteze imbere igihugu cyacu by'umwihariko nk'urubyiruko nitwe imbaraga igihugu gifite kugirango tuzamure u Rwanda urabona nk'abatubanjirije abitangiye igihugu bamwe bari gusaza nk'abasirikare barwanye mu kubohora igihugu bamwe bari gusaza ariko ubu nitwe igihugu gikeneye ngo tujeninge igisirikare cyangwa se mu gipolisi cyangwa se ahandi hantu hose akeneye umusada kugira ngo natwe icyagiye barabageze mu izabukuru babona babasimbura njye niteguye kuba bavuze ngo igisirikare kiri kwakira abantu kuba najyaho ndire.